Meri, waretse kunkura mu bintu ko atari ibyawe? Brian yarambwiye ngo njye mbirinda. Kandi ni izina ry'Imana, nzamwereka iyi videwo ni ukuri. Kandi atasobanumye ngo njye nkurindira ibintu. Yarasa kubirinda nuko umuntu yemerera ngabanya ubwo icyo ese gifuri. Nshaka kubikoraho. Unoze urashaka? Gushyiraho ingufuri. Reka urasarinde kuri intoki nigendere. None se wigende kuri kunkurakora wowe? Ibyo mbona. Emeye mu kibuno, ariko emerera, ndashaka kuntinya noneho kubera uko ndashaka kuntinya, uzi ko mbizi ibyiya kubera ubwa kuntu uri kunkorakora. Reka ndashaka ibintu. Ngaho turafata videwo. Nta kibazo, tuzashyira ibintu. Ngaho ngwino ngo Settinga kamera. Ariko Emeri, waretse ibintu bya DJ? Kandi kubirinda. Ariko se Emeri, uri kuri sérieux? Ngareka nyine ngo Mpa neza rero. Naze ko udafite digidi, ubu ngubu yakuba yinjiyemo, ariko ndafa nta n'isoni, ngewe mfite umugabo. Emeri, ibeshye njye mu matako mugiye ku mayedi, uri amayedi se, uri chéri wanjye. Reka ntucire amasoro yawe ku kuguru kwanjye. Waruradishije mu kibuno cyawe. Emeri, uzongeye kuzajya ye ndagukubita. Emeri, ntukazajya unyinisha. Emeri, nagukubita nkaguha amabere yose y'iwanyu na mama wawe na bene wanyu, mvaho. Tujya kwikinishiriza hirya, bro, mvaho. Emerine, ntukazajya unyinisha. Chéri, oya, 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 mbabarira, ndakwinginze. Reka. Oya mbe, oya. Ndafa nta n'isoni, ngewe mfite umugabo. Emeri, ibeshye njye mu matako mugiye ku mayedi, uri amayedi se, uri chéri wanjye. Reka ntucire amasoro yawe ku kuguru kwanjye. Waruradishije mu kibuno cyawe. Emeri, uzongeye kuzajya ye ndagukubita. Emeri, ntukazajya unyinisha. Emeri, nagukubita nkaguha amabere yose y'iwanyu na mama wawe na bene wanyu, mvaho. Tujya kwikinishiriza hirya, bro, mvaho. Emerine, ntukazajya unyinisha. Emeri, waretse kunkura mu bintu ko atari ibyawe? Brian yarambwiye ngo njye mbirinda. Kandi ni izina ry'Imana, nzamwereka iyi videwo ni ukuri. Kandi atasobanumye ngo njye nkurindira ibintu. Yarasa kubirinda nuko umuntu yemerera ngabanya ubwo icyo ese gifuri. Nshaka kubikoraho. Unoze urashaka? Gushyiraho ingufuri. Reka urasarinde kuri intoki nigendere. None se wigende kuri kunkurakora wowe? Ibyo mbona. Emeye mu kibuno, ariko emerera, ndashaka kuntinya noneho kubera uko ndashaka kuntinya, uzi ko mbizi ibyiya kubera ubwa kuntu uri kunkorakora. Reka ndashaka ibintu. Ngaho turafata videwo. Nta kibazo, tuzashyira ibintu. Ngaho ngwino ngo Settinga kamera. Ariko Emeri, waretse ibintu bya DJ? Kandi kubirinda. Ariko se Emeri, uri kuri sérieux? Ngareka nyine ngo Mpa neza rero. Naze ko udafite digidi, ubu ngubu yakuba yinjiyemo, ariko Emeri, waretse kunkura mu bintu ko atari ibyawe? Brian yarambwiye ngo njye mbirinda. Kandi ni izina ry'Imana, nzamwereka iyi videwo ni ukuri. Kandi ate se wantumye ngo njye nkurindira ibintu? Yarasa kubirinda nuko umuntu yemerera igabanya ubwo. Ugomba kubikora nanjye. Icyo ese gifuri. nshaka kubikoraho. Unoze urashaka. Nagushyiraho ingufuri. Reka urasara, ndekura intoki nigendere. None se wigende kuri kunkorakoraho? Ibyo mbona. Emeye mu kibuno, ariko emerera inzira, ndashaka kunnya noneho kubera ubwo ndashaka uziko mbizi byawe kubera ubwo kuntu uri kunkorakora. Reka ndashaka ibintu. Ngaho turafata video. Nta kibazo, tuzayishyira ibintu. Ngaho ngwino ngo. Settinga kamera. Ariko Emeri, waretse ibintu bya DJ? Kandi kubirinda. Ariko se Emeri, uri kuri sérieux? Ngareka nyine ngo. Mpa neza rero. Naze ko udafite digidi, ubu ngubu yakuba yinjiyemo, ariko. Ngufu nta n'isoni, ngiye mfite umugabo. Emeri, wibeshye njye mu matako mugiye ku mayedi, uri amayedi se, uri chéri wanjye. Reka ntucire amasoro yawe ku kuguru kwanjye. Warunadishije mu kibuno cyawe. Emeri, uzongeye kuzajya ye ndagukubita. Emeri, ntukazajya unyinisha. Emeri, nagukubita nkaguha amabere yose y'iwanyu na mama wawe na bene wanyu, mvaho. Tujya kwikinishiriza hirya, bro. Mvaho Emerine, ntukazajya.